ibitekerezo byinshi ugasanga ari hebye akarwaye byanga bita ngo ni depression kandi umuntu agira gahinda gakabije icyo giye ababuze umuntu amenekera iyo abuze umuntu amenekera rero niko akundi ugira ibibazo ukabyiherera ugasanga wanasara cyangwa se wanirukwa ariko nkatwe barokore abakristo ikintu turusha abandi nuko ihuye n'ibyo bibazo tugenda ukajya ahantu hamwe kuti Yesu Kristo umuntu byakomeye bise nibuka mubabarire nifashe umwanya ahari umwana umugabo yari afite n'umugore n'umwana umugabo yakundaga gusenga akajya yiherera akajya ahantu agasenga uti Imana yanjye gose umwana akamwumviriza ati Imana dore uyu munsi duhari udumugati saa sita uduye cyo kurya nimugoroba bigende gutyo agahita ajya ati Imana turabikuragije amen uwo munsi wose umugabo agahita ajya mu kazi umwana nyine ntamenye ibyo papa yagiye gukora akabona azanye umugati bakarya nijoro saa sita bakarya umwana papa wagakomeza asenga igihe kimwe ngo sarwa aza gupfa amaze gupfa wa mwana abura umugati abura n'ibiryo agati Imana abwira ngo ati byagenze bite papa rero hari umuntu ajyaga se hari umuntu yasengaga Yesu we yari umuntu ajyaga abwira akamuha ibyo bintu umwana ahita ajya ahandi asiga ati Yesu naha umugati nibona nta biryo nta kiniki Imana iti sanga umugabo iramubwira ati hano hari umuntu uri gusenga ari gusaba umugati ari gusaba iki n'iki genda umusanga umupapa ahita agenda atwara umugati atwara n'ibiceri ahita abimuha ahita asa muto arugo papa akomanga ahita yinjira arabibaha urumva Yesu wa mutima wa mwana wararize kubera ibyaha ni papa yajyaga awuririra aririra asaba Imana ibyo byo kurya akajya mu kazi amasuku isengera akayibona wa mwana nawe umutima we wararize uhita usanga Yesu urayimusaba amen mukomagasi ati ngo bwira Yesu byose nk'inshuti yawe inshuti yawe rero ntabwo ujyihisha sibyo yatari inshuti yawe inshuti nyacuti kwa kundi ugasapo buri muntu wese agira inshuti nyacuti akaba atari umuntu w'umugore wawe cyangwa se umugabo wawe ariko ukagira undi muntu ku giti cyawe w'inshuti nyacuti ku buryo wamubitsa n'akabana iyo nshuti yawe rero iyo ugiye ukayibwira ibintu byose kandi ari umuntu bakubasha kugufasha akagukansoringa kumvura agarutse ukagira ngo ntuzongera kubabara naha rero ubwira Yesu ibintu byose ntugire na kimwe umubeshye iyo ubimubwiye byose ntabwo ahita abisanga natwe rero nka korali riba twegere tubwire Yesu amakuru twegere tubwire Yesu tubona korali yacu turi abantu benshi batandukanye kandi ahantu hari abantu barenze babiri imyumvire itandukanye hari igihe ubwira umuntu ngo kugira gutya turi ku murongo gutya ati mugene ngo umuntu arinde yagiye gutya kandi nagize gutya kandi ndakenda gutya ntabwo bijya bihura ubwo abantu inzira zose ziri i Roma nuko ziba zitambitse gutya ariko umuntu akomeje gutya undi agakomeza ati ntabwo basahura ubwo bamwe bagera mu nyanja w'Uhinde abandi bakagera mu nyanja ya Pacifique bagahita agwamo natwe rero mu gusenga Imana tukayibwira byose ibitubaza korali yacu kuko ati Imana duheze guhuza korali dusengera umugozi umwe kuko twagera ku bintu bikomeye cyane twagera ku bintu bikomeye hari n'ingero zijya zibaho z'ibihugu bimwe byabaga byari bikenye kera ariko basengera umugozi umwe hari ikigo bajya bita ngo Singapore mujya mubyumva ku maradiyo ntabwo mwihanganira ukuntu nigisha nyendigisha nk'umuntu w'umudotcom icyo gihungu cyari gikenye